Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Muraho. Aha ni kuri cano Riziki Chantari. Ndabasuhuje bene data shuti z'umusaraba. Nonge ndagarutse ku ijambo abeshi bari kumbaza hari kibwiriza nashyize kuri YouTube. Abantu nyuma yaho ngo baza kukibura. Ngiye kugisubiramo. Ariko nzi neza ko nari naragitanze kandi koko nanjye naje gusanga kidahari ariko bibaye ngombwa ko ngisubiramo gira amahoro mwumva ubutumwa bwari muri iryo jambo buvuga ku kirengarenga reka tubanze duce bugufi dusenge mana yo kwizerwa mana y'urukundo impuwe n'imbabazi nyinshi tuguciriye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru y'amajuru Niweho mana nyakuri iri hejuru y'amahanga yose yabari mwisi. Ndagushimira ko warinze ubugingo bwanjye ukaburindana n'ubwa bene data irya no hino ku isi. Ndagushimiye cyane ko watugiriye neza ubishatse bwacya twese tukasanga byarangiye. Ariko ukomeje kutwongerera iminsi yo kubaho kuko ushaka ko beshi barokoka urupfu rwa kabiri ruzi y'amahanga yose yo mwisi. Ariryo rimbuka rigiye kuza ry'umuriro utazima. Ndakwinginze bane natwa bagiye kumvira ijambo rigira icyo ribafasha rigira aho ribavana rigira naho ribageza mu buryo bw'umwuka urakoze Kristo uwo duheje gusa ni Satani ndetse n'abadayimoni imbaraga z'umwuka wera zikomeze kuganza urakoze kubyumvishije mu izina rya Kristo Yesu amen muraho muraho yemwe turasoma ijambo ry'Imana Iboneka mwitangirira ibice 16. Turahera ku murongo nubundi reka duhere ku murongo wa mbere. Nuko ibice 15 murambabarira duhere ku murongo wa mbere abariho dusoma ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo Aburamu yizera Uwiteka Uwiteka amusezeranya isezerano Ngo hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu mwiyerekwa riti Aburahamu witinya ni ngengabo igukingira uzagororerwa ingororano ikomeye cyane Aburahamu abaza aramubaza ati mwami Uwiteka uzangorora iki ko ngenda ndincike kandi uzazungura Urugo rwanjye ari Eliyezeri umunyadamasiko. Ati dore nta rubyaro wampaye kandi wavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri we riti uwo si uzaragwa ibyawe ahubwo uzakomoka ku rukiryi rwawe niwe uzabiragwa. Aramusohokana Aramubwira ati Rarama urebe mu ijuru ubari inyenyeri niba ubasha kuzibara ati urubyaro rwawe niko ruzangana nuko yizera Uwiteka abimuhaniriza no gukiranuka Aramubwira ati ninge Uwiteka wakuvaniye muri huru y'Abakarudaya kugira ngo nzakurage iki gihugu Aramusubiza ati mwami Uwiteka icyo yamenyesha yuko nzakiragwa niki Aramusubiza ati endiriza y'inka imaze imyaka itatu ivutse nibuguma y'ihene imaze imyaka itatu n'imfizi y'intama imaze imyaka itatu n'intungura imwe n'icyana kinuma maze yenda ibyo byose bicamo kabiri arabyerekeranya keretse zanyo niza atagabanije inkongoro zagwaga ku mirambo Aburama akazigurutsa ku kirengarenga Aburahamu asinzira ubuticura ubwo babutewe n'umwijima w'icura burindi buramufata Uwiteka abwira Aburahamu ati menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba bashyitsi mu gihugu kitari icyabo bazabakorera baho nabo bazababaza imyaka 400 amen mwakire neza ijambo ry'Imana bene data banje kubasuhuza abankurikirana hano iwacu mu Rwanda mu bihugu by'abaturanyi Muri Afrika, muri Amerika n'Iburayi, muraho yemwe ndabashuhuje kuko nukuri
abenshi nzi ko munkurikira kuko bw'ijambo ry'Imana n'inyota yo gukiranuka. Kubw'ibyo rero Mwuka Wera ashoboje kongera gusubira muri iri jambo. Aha ngaha ngo Aburahamu ngo hanyuma y'ibyo jambo ry'Uwiteka ryaje kuri Aburahamu. Aburahamu Imana iramuhamagara ati waruzi ko iki gihugu ryamyemo kizaba gakondo y'urubyaro rwawe. Aburahamu yabusubije Imana yari aryamye. Ni nkaho yamubwiye ati ni nkaho ushinyaguriye. Aho wiyibagije ko ngenda ndi incike. Ibyanjye bizaragwa n'umugaragu wanjye Eliyezeri. Nabwo amuvuga mwizina si nawe mugaragu wenyine yari afite. Ariko bitewe n'uko uburyo bari babanye aravati wenda uyu nguyu niwe nzaraga ibyanjye. Akabizungura. Byari bimuteye umubabaro kuko nta mwana yigeze abyara. Imana iramubwira ngo rekada. Uwo wibyari uzibyarira akava mu rukiryi rwawe uwo nguwo ni uzaragwa ibyawe. Ni naho Imana yamubwiye ngo byuka usohoke twe kuganira uryamye ahubwo tuganira uri n'amaso usohoke ujye hanze. Bene data Aburahamu aryamye yumva ijwi ry'Imana ndahamya ko agace Aburahamu yari aryamyemo iyo karitsiye yari irimo abandi bagabo kandi bose nukuri ntago ariko bose bumvisha Imana ivuze. Yewe ngira ngo na Sara umugore we ntago yigeze yumva iryo jwi yumvishwe na Aburahamu. Bakristo bene data nabanza kwibaziriza abantu bakunze kugira ibihe byo gusenga bakurikiye Kristo iyo uryamye urota zihe nzozi. Aha Imana yakinisha kuguhamagara yakugenderera mu nzozi yibuze warota unasenga. Nawe ibaze iyo uryamye urota zihe nzozi. Muri karitsiye Aburahamu yari aryamyemo hararimo abandi bagabo baryamye. Burya ikintu washyizeho umutima nicyo kigusura mu nzozi. Nuryama ushyize umutima ku ikipe Rayon Sports izagusura. Ariyo mpamvu usanga umugabo aryamye agashidukira hejuru nk'umurwayi rimwe rimwe mukagira ngo ni nk'igicuri kimufashe. Wayo ukumva ukumva umugabo wenda nk'umugore akaba yikanze yumva umugabo ati yeee umugore ati ubaye iki mutwara ubaye iki. Ati bari bayitsinze. Kubera iki umutima werekeje kuri Manchester ararota karota bari kuyitsinda. Arahabukira hejuru icyo uryamye mu nzozi icyo werekejeho umutima nicyo kigusura. Hari n'abasore usanga yisetse ubusa mu nzozi hiti hehehe vego mwana we vega icyuma kubera iki niwashyizeho umutima. Ariko Aburahamu aryama nawe yerekeje ahera Imana nawe iruruka nk'uko Yakobo yiseguye ibuye ijuru rirakinguka. Yosefu yari umukiranutsi yarotaga inzozi zimwerekeje hazaza kuko yubahaga Imana. Weho wa uri umusore inzozi zawe nizihe muri ibi bihe? Yumva Imana iramuhamagaye bagiranye ikiganiro mu nzozi iramubwira ati noneho byuka sohoka. Imana iramubwira ngo rara murebe mu ijuru urabona ziranyenyeri washobora kuzibara. Aburahamu turetse nanjye nta munyabwenge ndigera numva. Yewe no mu bakoni ko n'abapfumu ntawe nigeze numva wamenye umubare w'inyenyeri. Nuko Imana iramubwira ati rero ubwo udashoboye kuzibara niko urubyaro rwawe rusangana. Aburahamu agira amakenga ati shimye ko muri iyi minsi tubanye neza. Aha nabwira abanyamasezerano hari igihe witwara neza Imana ikagusanga uri mu mwanya mwiza usenga wirinda ibyaha ikaba yakubwira ejo hawe hazaza. Ariko Aburahamu agira amakenga aravuga ngo icyamenyesha ko ibyo bintu bizabaho ni ikihe? Imana imuhereza imirimo abasha kurindirwamo. Fatiriza y'inka b'umunyamasengesho se b'umuyobozi ibuguma y'ihene b'umuririmbyi intama b'umuvugabutumwa intungura y'inuma b'umuhanuzi gira utya gutya. Imana imuhereza imirimo cyane kinuma ijya gusura abarwayi se b'umuntu ujya gusura abarwayi ujya ubasengera. Nuko yamubwira turinde igitambo kugeza igihe nzagarukira sinzasanga igitambo ari cyacononye. Aburahamu rero arinda igitambo. Bene data hari abantu benshi Imana yashyize mu nzu irabahamagara muri itaba muraza Imana ibashyira ku bitambo bamwe mwisanga mu makorari mu budiyakoni mwivugabutumwa mu buhanuzi mu bupasitori mu bushumba ahariho hose mu murimo mu madini atandukanye
Imana yaguhaye kurinda igitambo kugira ngo izina ryawe ritazatukwa akagira ibicyona. Ugasangura akora umurimo w'Imana uri umuhanuzi ariko kikonwa. Aburahamu mu masaha ine saa tanu saa sita isazi yajyaga kugwa akagurutsa yari agifite kuraje, yari akirinze ibyizerwa. Umukobwa uri maso nka Aburahamu yari ku gitambo nta kimuvogera wahamagawe n'Imana agashyirwaho n'Imana pana gukurikira abandi. Ntagakangwa n'imyaka afite ngo apange kwishingira. Ntago umusore yamubwira ati nkurikije ibibazo reka dufate amavansi, ibyo byaha ntibimuhekera. Aba akigurutse inkongoro ntawe umukora ku mabere. Ngo baramurya iminwa ni ukumusoma. Abavuga ati mu izina rya Yesu aba akigurutse inkongoro. Umusore uri maso ntabwo akangwa n'iminsi mibi akaga n'amakuba ngo yiyahuza umugore we abagore babyaye kangahe hejuru yo kurangazwa n'amazu. Hari ibintu biri kubaho muri ibi bihe bikantera ubwoba. Kumva umwana w'imyaka 25 ngo ashakanye n'umusore bambe n'umukecuru w'imyaka 60. Bamwe ngo ni Imana yabivuze. Umugore ubyaye 5-7 n'akana k'imyaka 25 uretse kubeshya iyo n'Imana. Mube maso. Yesu yabwiye abigishwa be ngo mutagwa mu moshya ya Satani kandi uzacunge abeshi izo ngo ndizimara kabiri, kuko usanga wa muntu yari akurikiye ubutunzi bwa wa mugore. Niho bitaca kabiri ngo madevorce cyangwa se akajya musambanira azana za maraya mu rugo umugore akabura uko abigenza. Kera akabaye ugasanga yamutaye. Hari abo twagiye tubona bene da mube maso mutagwa mu moshya. Umugore uri ku gitambo namugiranya na Aburahamu ukigurutse inkongoro tera kujya mu bapfumu gucisha gushikisha niba ari kugira ute ngo kubika inzaratsi akazigenda zikenyereyeho. Abakigurutsa nta nama zo kumubwira ngo akenyerere ku mababa n'ibindi. Abakigurutsa ibintu nk'ibyo akavuga ati ndi umukristo kandi nzahora ndiwe. Abakikihangana nubwo umugabo yamubera mubi kajana. Abakikihangana avuga ati abana banjye ejo batazadukwaho n'umwuka mu bakaberera imbuto nziza. Yo nta nubwo anezezwa no kugaragaza ibyaha bya se mu maso y'abana be. Abakirwana intambara nziza. Umugabo ukiri Aburahamu abakigurutsa inkongoro. Nta gihangara urugo rwe. Twatu message tw'abagore bakwandikira ukajya kudusoma wihishe telefone ukajya kuyitabira muri wese ugasanga nimero y'umugore niba yitwa Rosa wandi cyangwa se niba ari Rufosi ukandika Rufosi na kandi ari Rufosi ari Rufosi w'umugore na w'umugore ukandika Rufosi cyangwa niba ari Claude ukandikaho Corodina hari nabandikaho i hari n'ushyiraga freshe kuri nimero y'umuntu bafitanye amasinde. Bene data ndahamya ko besha amatelefone z'ababuze ijuru. Ni ukuri ubu kigurutse inkongoro utagisoma mesaje wihishe ngo umugore akore kuri telefone umutima ugusimbuke. Buriya niba umugore akora kuri telefone Yesu ayikozeho byamera bite? Yesu we ayikozeho byamera bite? Ko noneho we iyo i azi iki ubusobanuro bwayo? Iyo mpinamvugo ako gafreshe washyizeho uwo Corodina uwo Corode wanditse Yesu amusobanukiwe ko ari Corodina wanditse. Buriya uretse kubeshya niba uri umugore waranditse ngo ni Corodina kandi ari Corode ari ikigabo ukingira ikibaba Yesu aramutsaje. Iyo telefone akayifata wabigenza uti? Kandi kutayimwima ko nta n'ubushobozi ufite bwo kuyimwima. Buriya muzayitegereze. Hari abantu babeshya ngo barakijijwe. Nubona telefone kuba afite ama smartphone ubona WhatsApp yawe nta muntu wapfa kuyinjiramo bayikora kuri telefone ukayigwira ngikizo ngo batarebe ibyanditsweho umenye ngo impande ivuze burya wasigara nicyo cyagusigaza cyatuma ujya mu muriro utazima kuko ibyo bintu ni urukoza soni uretse no kuba biri muri telefone biri mu mutwe wawe biri muri wowe imbere. Kuba umuntu yagwira telefone uri umukristo ukijijwe utinya yuko amagambo y'urukoza soni ari muri telefone yawe. Telefone yawe urakijijwe harimo pornography turake n'abantu ngo barose inzozi mbi ni ibintu urangariramo amaso yawe uretse kubeshya Imana yagusura Imana yakugenderera. Reka kuki Aburahamu ari we wumvaga ijwi ry'Imana abandi bagabo baryamye bo ntibaryumve kandi bose ari abagabo
mu mudugudu yabagamo. Kuki? Eh abandi babasha gusurwa ni yera wewe ugasurwa namagini ukarota ubyina izi isi izidafite icyerekezo indirimbo z'urukoza soni ukarota uhageze kuzimu wambaye ubusa ukarota usambana kuki utarota inzozi nziza wenda usenga kuki utarota ugira neza kuki utarota inzozi zabera ukarota inzozi zipfuye mu gihe Aburahamu yasurwaga n'Imana. Okay, nako ka telefone kari ngombwa. Uru umugore niba muri telefone yawe harimo amabanga umugabo atamenya cyane cyane none kubyerekeranye n'urukoza soni ashobora guhirika urugo rwawe. Ngo harimo ngo my friend wawe mana yanjye ngo umuntu umwiganye kandi nuwo mwasambanaga wari urihabara ryawe n'ukuri ugasanga murakomezanya amabanga menshi umugabo ku buryo wagushatse atabimenye. Ndakubwiza ukuri usenge kajana uririmbe ku ruhimbi uhanure niburi n'umuhanuzi nta bugingo ubwami bw'Imana si ubw'umuvurungano ijuru rirahenze kuryinjiramo ntagari ryubonetse wese. Nuko bene data ahangaha twikomereze Ngaburama ajya kubitamba agurutse inkongora arakubita biyumvikane ko kuva yari umugabo utabyara abahuguzi bari benshi bamubwira atababaja harimo udukobwa twiza wafata kamwe Sara ntiyabimenya ukabyara ariko izo nkongora akazigurutsa akavuga ati nkwiriye kuba umukristo nkabinyangamugayo. Nuko aragurutsa inama zikabaho nyinshi terega kuba utanywa primus reba ubushyu ufite ibi biriya bintu bizaribwa nande kisoma gacupa junware red boro za Bavaria mahina jini bindi Aburahamu akagurutsa ati rekada ngizo saa munani impuguro zimuzaho ni kwagurutsa byinshi kuba yahuguza imitungo y'abandi agacuruza incuruza ariko yibira kumunzana Aburahamu akagurutsa ati wemere arega burya mu gihe uri mu kazi uri muri biro hajya haza abana bahiye Sara arakecuye imyaka 80 ntakibona Sara ntiyamenye uko byagenze jya wirira abana ry'abana rwose Aburahamu aragurutse inkongoro arihangana ariko ngo bigeze mu masaa 9 ubwo babutewe n'umwijima w'icura burindi buramufata umunaniro uba wose kuri Aburahamu haravuga ataho nahereye tananiwe rwose yumvikane ko Sara niba yarafite 80 Aburahamu yarafite 90 dufite abantu bakuze bayitwa ngo baba mu nzu y'Imana mu ihema ry'Uwiteka sanga umuntu arakuze ni umusaza ni umushumba ariko ntatinya kurya abana kasohokana kana ko muri primera kakajyana muri hoteli yemwa nubwo bambwira ngo ndabavuga bene data niba Sara yarasambanyije umuja we Hagayi bikwereke ko icyaha cyo kuba abantu bakuze bagwa mu bya by'urukoza soni atari cyo uyu munsi na kera byahoze ahubwo ubu ngubu bikubye kangahe nigeze kubona icyapa ku muhanda cyanditseho gishushanyije ifoto y'umusaza umugabo ukuze rwose w'umunyacyubahiro umusatsi urimo imvi ubona ko akuze ayihereranya kana kagakobwa ka primaire kambaye agakontoni nongera kubona umukecuru uriheranya kana kagahungu niba leta hano hanze mwisi babona ibintu nk'ibyo bidakwiriye bashumba abapasiteri bavuga butumwa bahanuzi muri gukora amanyanga n'isi itabishyigikiye bagasanga bari gutanga amakondisiyo ku mahoteli ngo umwana wiga muri primaire imyaka iyi n'iyi ntiyemerewe kuhinjira bakoze ibimana mwebwe umuhate wanyu kurwanya ibyaha n'ubuhe niba leta iri kurwanya ubusambanyi tibyibuze ikirara gikuze ntacyo tuzihangana none mwebwe muri kuyobora umukumbi w'Uwiteka mwebwe muri kuvuga ubutumwa uruhare rwanyu n'uruhe niba abo hanze abo twita bisi nabo babire bagasanga bigayitse Aburahamu agatotsi karamufata akajya abona ka Hagayi disi kabakuramye mu nzu kari gukoropa kavuga ati dore amataye we dore we dore we yemwe bagabo mwibuke ko harimo abafite abakozi mu rugo bakunze kwambara za mini nagira inama abagore ibintu byo kuvuga ngo umukozi aragusasira mu cyumba uri umubyeyi uri indangazi nyabuneka ngo nuko umukozi wawe mwumvikana hari imirimo umukozi ashinzwe hari n'imirimo umukozi atemerewe gukora ntago umukozi yemere kukumesera imyenda y'imbere
nukuri turi mu bihe bibi turi mu gihe namarozi yateye iyo ni imirimo akagombye kwikorera nk'umugore mu rugo yi kwisasira igitande niwe wakagombye kubikora umukozi atakumenyereye ariko ari gihe abagore bageraho rwose akadamara ati mfite umugabo ukijijwe nubwo yakizwa si Mikayeli si marayika Gabriyeli n'umuntu zirikana ko na Sara yaguye mu cyaha aryamana na Hagayi kandi disi ntabwo yari mu myaka 60 yakada Sara yabyaye afite 90 ibaze none icyo gihe Aburahamu yashobora ko yafite imyaka 100 ariko arangagwa mu cyaha ari muzehe hari abasaza babajyama babanika ubona umukobwa akagusuza yo yo mpobera neza we nyegereza yo mabere basinziriye ku bitambo basinziriye bavuga imana basinziriye baba mu nzu y'Uwiteka mu ihema ry'Imana ahazwa ukaristiya ry'igaburo ryera ariko ntibimubuze gukora ibyo Imana yanga nuko Aburahamu rero ngo bigere ku masaha 10 ku kirengarenga ngo ubwoba butewe n'umwijima w'icura burindi buramufata Aburahamu atangira kugenda gakeya agurutse inkongoro atarega umuntu akwiriye kumenya ubwenge umuntu akwiriye kujya asoma no kukantu ka redibolo za ntabwo ari mitsingi si za nzoga sama wisiki ariko byibuze icyayi gitera mu nda atangira kujya yumva anyoye icyayi kimubyimbisha tangira kujya yamagana buhoro kandi yaratangiye akubita byibuze ibisiga n'ibyiyoni bikabona ko ibintu byakomeye igitambo gifite ukireberera nuko ariko atangiye gufatwa n'umunaniro wa 9 10 akazuba gatangiye kugabanuka ubukana kari kugenda gakendera atangira ati shetani niteranya ndahanura bakarakara yemwe we ndahanura bakavuga ngo nabikuye hehe yemwe bahanuse mwatangiye murimo ubu mukaba mwaracogoye ntago dutinya kuvugira imana wenda ntishake nzapfe muri Yeremiya 26 hari aho abahanuzi abatambyi n'abahanuzi bashatse kwica Eliya bashatse kumwica kuko Eliya yakoze yavuze Yeremiya kuko yavuze ibyo abatambyi bashaka yavuze ibyo abantu bari gushima ndabizi nanjye ibyo mvuga abatambyi ntago banyumva ariko tubwizanye ukuri uwagarura Yeremiya niri hetorero rya mwakira muri iki gihe uwamanura Eliya wa kera akimana ikamuzana mumbwire egrize nimwe kuri iyi si yavuga teriya ngwino ubu umukristo wacu ubu umukozi w'Imana tubwizanye ukuri hari igihe umuntu avuga bakabwira ngo ni nzaduka muranze mushishoze bakristo bene data namwe bashumba mu nyumva ndabizi ko ariho abanyumva uwagarura Yeremiya no muri aya macace yose ninde wakwakira niri hetoro rya kwakira Yeremiya mukurikije ubuhanuzi bwa Yeremiya ninde wakwakira Ezekiyeli wa kera nimubone bashumba mutahereza karibu Eliya Yeremiya mwibaze ijuru muri kujyamo ko ariho batuye mu ijuru babana n'Imana muzajya mu ijuru ryandi niba mu icace yawe Yeremiya utamuha karibu urambwira ngo intama zigukurikiye ziri kujya hehe mube maso Yesu yabwiye abigishwa ngo mube maso mutagwa mu moshye harya ba Petero babishe bakababamba bacuritse bavuze ibyo abantu bari gushaka babitaga abayobe ba Pawulo barafunzwe bavugaga ibyo abantu bashimye iteka ryose nasanze umuntu akora Imana neza muri iyi si iyi si n'isi y'umwijima n'isi y'ikinyoma abenshi bakorana n'ikinyoma bakabyita ukuri kandi ari umwijima sakamushyigikira abashumba abaki bose bagatsinsibanya kubera ko afite amafaranga kubera icyubahiro afite hano kuri iyi si bakashakisha uburyo borosa hehe ndababwiza ukuri umweru Imana iwita ibara ry'umweru bra Imana iryita umweru umukara ni umukara ntabwo Imana iteze kwita umucyo umwijima umwijima ni umwijima wenda nimushake murusheho kurakara nanjye ndaharanira Pawulo yavuze ngo ndasiganwa singutazi yanjye ndaterana ibipfusi ngo ariko simpusha arakubitira mu cyico ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye
ntago ndi gusingira ikidini ryafate ngo nzaba umuyobozi runaka reka reka shwishwishwishwi ahubwo ndaharanira ikamba ritangirika ndaharanira ubwami bw'Imana abakobwa muri kunyumva yemwe mwabasore mwe ndaharanira rya kamba basogokuruza bakoreye ba Paulo ba Yeremiya ba Nehemiya baharaniye ubwami bw'Imana bageza kugupfa hari n'ababishwe Uganda abahowe Imana bene data nanjye naho napfa nzapfa nyiringiye niyemeje gukora Imana wenda nshake mpfe nta bwoba ubundi amaherezo y'inzira ni mu nzu nuko twigarukire Aburahamu arasinzira aragonaye ngonera ziraza inkongoro zirarebana ibisiga ibyiyoni ati yewe byararange nguko muri iki gihe yemwe itorero murabizi ko kera bajyaga barinda igitambo nta murozi winjiraga mu rusengero kubera umwuka w'Imana babaga bamuzingiriye abasambanyi bakabatuza bagafata na mikoro ariko uburyo arasinziriye nugize ngo wigishije kwihanisha ngizo za penetesia ngaho kujya kwatuza abantu uti nimujye hirya mu bikari bavugira mu gutwi kumuntu yibye inzu y'abandi akarya imitungo ntabivugira mu gutwa gushyira umunwa mu gutwi kugira ngo batamwumva bakamuseka ko ari igisambo ko akuramo amadaya yamariye muri wese abana ko bagatwara inda akazimarira muri wese akuramo babyita ngo ni uguhubuzamo disi we asubwo wehe Imana iguhubuje kuri iyi si ikakumanurira mu muriro utazima harya mu muriro utazima aho ndi mugira ngo hariyo umwuka mwiza hariyo munuko hariyo inzara hariyo ibyago n'amakuba mu mubabaro urenze ushobora kwibwira ugakora ibyaha mwaha mukobwa ukarya brochette z'abandi ushikagura huzimiragura urya inkoko z'abandi ngo uri kwikiza inzara kandi uri kwitegurira inzara iruta iyo ngiyo wari uri gutinya y'akanya gatoya nuko Aburahamu arasinzira ku kirengarenga jambo ryavuze ngo Aburahamu asinzira ubuticuro ntabwo byamubuje gusinzira ku bitambo muri korali mu budiyakoni sanga umuntu araroga ari umudiyakoni ni ukuri gasanga umuntu ni umuvuga butumwa ariko ari murera iminata ari mu myuka mibi kujya guhaha impano mu badayimoni za Nigeria hari n'ababeshya ngo bagiye muri Israel kandi ari Nigeria kujya guhaha imbaraga zo gukoresha ngo ibitangaza ngo ibimuga bihaguruke ariko mana yera we njye nakubone nakijijwe abantu bakoreshwa n'ibitangaza bagiraga n'ifuhi byo kurwanya icyaha ariko iyo mana itababazwa n'uko watwaye umugabo w'abandi ikaguhesha imigisha iyo mana ni iyihe itabanza kubona nabonye Yesu ahagurutse ibirema iyo dusomye muri Bibiliya bafite ubumuga bwamugaye wenda nko ku maguru amaboko se uwahumye ariko mbere na mbere Yesu itari kuvuga ngo ibyaha byawe urabibabariwe yabanzaga gukemura icyamubuza ubugingo inyuma ku mubiri ntabwo ariho Yesu yagaragaza ko hihutirwa twigarukire ako ngako tukarenge nuko ku kirengarenga bene data mu Kinyarwanda kimbitse ntabwo ndi umunyarwanda wavuga ngo ndi umuhanga mu kumenya Ikinyarwanda ariko ikirengarenga ni akazuba ka nimugoroba bakita gashukabaja abandi bakavuga ko kitwa kibera inka aka kazuba rero ni akazuba gakunze kuza nimugoroba iyo gahari aka kazuba bakunda abantu babona ko hakiri kare nta kibazo abajya gukina bakina abana bakina abajya mu mazimwe abasenga basenga baba babona hakiri kare buri wese mu kazi ke n'abacuruzi baba babona hakiri kare nta kibazo gihari aka kazuba rero kuko mpamvu bakisa gashuka baja hari igihe abakozi bo mu rugo cyane cyane nibo navugaho hari igihe yigira nko mu baturanyi kwizererera imirimo ntayitunganye ibyombo ntibyogeje abana ntiyabotunganije wenda ngo abakorere isuku kandi wenda nyirabuja yasize amuhaye kondisiyo z'ibyo ari bukore we akabona hakiri kare ikibi cyaka kazuba defo yaka iyo gahumbije nta wundi mucyo uboneka gakurikirana n'umwijima none aka kazuba iyo kamaze guhumbya ni usanga umukozi abuze icyo afata n'icyo areka agiye koza ibyombo nkibutse kujya guhaha cyangwa se ngakora iyindi mirimo bamutegetse
umwana akabararisa ugasanga ari kumukubita ati wacyanawe hari n'abafata bakabazirikira hari agashyiramo umugozi ngo atamutesha kuko imirimo imubanye urusobe rimwe na rimwe nyirabuja cyangwa sebuja akaba yamugwa hejuru ari guhondagura umwana ati cece kana wanesheje umutwe kandi yari yabonye igihe cyo gukoresha ariko aka kazuba kakamushuka niko iki kirengarenga turi ku mugoroba w'isi uri gushuka beshi uri kubashukira mu bintu byitwa amasezerano ngo Imana yambwiye ubukwe ngo Imana yambwiye inzu ngo yambwiye kuzajya hanze ngo nzatura ngo hanze ariko ni jambo ry'Imana byashobora kuvuga ngo hanze hazabimbwa nabarose burya niba nagwanura hanze urasaye ngo baze Imana ati aho hanze uri kunjyana ni hehe urasobanuza yowe yaravuze ngo Imana ivuga rimwe nkumva kabiri niba guhanurira hanze urabaze Imana ati hanze ni hehe hanze hazabimbwa nabarose nabakunda kubeshya bakabikora nuko kubwa ku kazuba kikirengarenga naburamu yagasinziremo yibeshya ko hakiri kare inkongoro niko zazaga pazi twari jisho haraba hanuzi barebaga iyi saa inkongoro zabatwaye amaso bagenda bakabakaba yahura n'igikecuru yahuranya kuko nta kibona ngo amenye ikibi n'ikiza inkongoro zikaza umutima hwizi kaba zirajyanye kongera kuba yakora ikibi ngo akimenye umutima umucira urubanza umwongoro zarawutwaye ibihaha umwuka wera uruhumekero zarajyanye amatwi nta kicyumva ijwi ry'Imana ryarakamye kandi yahamagawe yumva ijwi iryo ryaragiye ngo nta mupasiteri uhanura wahamagawe uri umuhanuzi baguha inshingano ngo ntugahanure ntukumvira Imana kubarangije gutakaza ibikoresho byabo nawe ukabumvira ukigomeka kumuremye bene data yo jambo ravuga ngo mugumu ko mwahamagawe ndibuka no mu byahishuwe mu bice bitatu 11 havuga ngo ndaza vuba komeza icyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe niba uri pasiteri warahamagawe uhanura iyo talent ukaba warayitabikishije ubu pasiteri ngo urikumvira abana b'abantu nyiruko yiguha naza uzasobanura iki ngo nukuri umushumba icyubahiro cyo mwisi bikwambure ya talenti Imana yaguhaye izagusaba urwunguko hari abo wakagombye kuba warasengeye hari abo wakagombye umwuka wera gucishijemo ngo ubabwire ibyabo wenda bari kugaruka mu nzira nziza ingo zigakomera ari kuhagarara ku cyubahiro wanga kumvira Imana Imana izaguhemba warakoze iki nawe byibaze icyo nyiri tenta waritabye icyo yagororewe baramubwiye ngo nibamubohe abagaragu abamarika barahari bo kukuboha barahari Imana ifite ingabo hari abo kukuboha mu mujugunye hanze ahazaririra gahekenya amenyo harya Imana igupangiye guhekenya amenyo icyo uriwe wese ninde wagutabara igupangiye kurira watabarwa n'iki bene data Aburahamu kirengarenga Imana iramutungura ibiraje yasinziriye ingonera zarageze mu matwi Aburahamu w'umugore asigaye ajya mu bapfumu kandi yakona ari umuririmbyi asamba ari abatinganya ari abacuranzi ku byuma ari abahanuza ari abavuga butumwa bagiye mu ngo z'abandi abakristo bicaranye imitungo y'imihuguzanyo abariye abana muri kompasiyo bagashyiramo ababo bakarya imfashanyo zitabareba nuko Imana iramutungura ati wa Aburahamu Aburahamu asanga terekata yasinziriye iramubwira ngo ibi noneho bikubera ikimenyetso yuko urubyaro rwawe nubwo urukurira ngo ntiwabyaye abazagukomokaho bazakora uburetwa imyaka 400 mukozi w'Imana uri guhemukira Imana siwe wenyine n'abazagukomokaho bazahura n'akaga kubwo gusinzirira ku bitambo yewe mugore nudakora neza uzahura n'akaga ya mivumo yose izagusohoraho mu gihe usambanira mu murimo w'Imana mu gihe urogera mu murimo w'Imana uri umurozi mu gihe wiba ugafata ibitakugenewe uzahura n'akaga gakomeye nuko Imana n'ibitarababariye Aburahamu sogokuruza wabizera wehurinde wakwitwaye neza umuntu wese w'umukristo ntarebye ngo amadini ibyo ntibindeba usengera ariko nibuze ko ari umurimo wakoze Yisa ukaba waraparitse ukaba warawuretse witwaje impamvu abandi nabwo ukaba wari ufite impano yarakuzimanye ca bugufi twinginga Imana yo mu ijuru ikubabarire kandi ufate ingamba z'uko iyo talenta wayitaburura ukayigenzura neza kugira ngo Imana izaguhe ingorano zayo itazayibazwa
murakoze cyane nyiriziki Chantare muri kumwe nawe reka dusenge mana ikomeye mana yo kwizerwa uri imana nyamana irahirengeye ikintu cyose kigira itangira kikagira niherezo ryacyo turi kuri iyi si tuzigiye tumaze ntituzi imise dusigaje hari benshi wahamagaye bagukorera isaha yaratabwe hari akazi katabye imihamagaro amafaranga yorosa impano za benshi icyubahiro cyo mwisi kirorosa kibitakaritaba impano amatalenta meza wari warahaye abantu kugira ngo bakuzaneho benshi bagiye kurimbuka ndakwinginze abasinziriye bose bakangure kongera ngo bongere buyibuke ko Imana izabagarukaho nkuko yagarutse muri Edeni ikagaruka kuri Adamu na Eva ikaba yaragarutse kuri Aburahamu kandi abo bose yaragarutse ntibyababereye byiza ari Adamu byamuviriyemo kuva mu ngobyi ya Edeni ari na Aburahamu nawe byamuviriyemo kuri urubyaro rwe rukora uburetwa imyaka 400 mu banyamahanga barababazwa natwe muri iyi minsi ya none ku mugoroba w'isi birashoboka ko ari benshi bagiye gukora uburetwa bagiye kubabazwa se bakamburwa ibyo bari barahawe byitwa umunezero bakinjira mu mubabaro bakinjira mu muruho abandi bakajyanwa mu rutazima mwami imana bahereze kwitegura kugaruka kwawe Yesu kugira ngo bazisange muri paradizo bazisange mu bwami bw'Imana barakoze neza bahabwa ingororano mu bukwe bw'umwana w'intama w'Imana murakoze cyane ndagushimiye Kristo ndetse na data wera w'umwijuru umwuka wera ubutatu bwera bw'Imana ndabashimiye ko ari mwebwe mwashimye ko mvugira ijambo n'ukuri akanwa kanjye kabaye impanda mwivugire ndabashimiye ko ari riziki niyambura mu maro utagira icyo avuze mu maso ya Uwiteka n'ukuri ndi gusabira benshi bari kurimbuka benshi bagiye mwami satana ashaka kubuza ubugingo haracyari amahirwe kuva bagihumeka yuko bakwihana bagakizwa maraso ya Yesu babonekeho ubezu batunganye batazarimbukana mu izina rya Yesu amen.